Ntuze. Ariko she Ndagira ngo nkubwire ngo Blazer Mbwira. Wanda. Ndumva. Kugira ngo umfungishirize simukadi ni akeza kawe, rero nta kindi kintu nkeneye kumva. Ariko chérie, iyo umpa igituba cy'ubuntu, uri kumva? Chérie ni nyoko, chérie ni nyoko wa mbesire we, ntasoni. Maheru. We hejuru yo kujya kumfungishiriza simukadi, nta kintu mfa nawe, urimo uranyita chérie. Iyo umpa igituba cy'ubuntu ukareka kwirirwa Genda, genda gaswere, uzasenga Imana ntazagira ikintu nongera guhuriramo nawe. Ako umva se, umva, allo, allo. Ibyo ubumbura. Ariko iyo umpa igituba nabi hejuru y'irangigera y'umumotari yari ihagaze inyuma y'urugi iri kukihunahuna, sinari kukwishyura neza unyirukansa. Niyo mpamvu nanjye amafaranga nayahagarikishije kugira ngo tubanze duhure twiyunge. Oya, ni akeza kawe nabonye n'isakurorere, ibyo mbwira Ukunda ntabyo. amafaranga kurusha ibindi bintu ibyo ari byo byose, uri kumva? Namaze. Ako reba ibyuma neza k'umuti. Nyine ngaho tuza, tuza, ntabwo ari wowe uzi ubwenge wenyine, n'andi barabuzi. Ako umva se, njye icyo nshaka, uri kumva, nshaka ko duhura tukiyunga, uri kumva se? Tukiyunga hejuru yo kujya kumfungishiriza mobile money, nta kintu mfa nawe, tukiyunga. Hasi iyo umpa igituba Hasi uzakwishyura tubone ko nanjye nzi ubwenge. Kumpa igituba wakinyimye njyewe, uri Ziba wa mbesire we. Njye nshaka yuko twiyunga, uri kumva, njyewe, uri kumva? Wiyunga se tuziyungira kuri phone iwanjye, ntabwo uhazi. Njyewe, uri kumva, nshaka yuko uri umva, allo. Shaka yuko se simukadi yanjye, banza umfungurize mobile money yanjye, nibwo tuziyunga. Yewe, wampaye igituba wigugunyiriza, uri kumva, nanjye hita mfungisha simukadi yawe rero. Nyine mfunguriza za mobile money yanjye twiyunge, nawe kujya kuntera satani ngo twiyunge, ndimo ndwana n'ikibazo cya mobile money yanjye, nta kintu byamfasha. Ayo umpa igituba neza ukareka ibintu by'ubugugunyiriza Kuko nta byari muntu kugutwara. utazi ubugome, nanjye nazabugukorera fresh ukabona ko nanjye nashobora guhemuka. Ah chérie, njyewe rwose ibyo nshaka. Nta soni wowe. Mbwira, ndumva rwose. Nyine mfunguriza mobile money yanjye twiyunge, ifunguye ndetse ndiyunga nawe hejuru y'iki, hejuru y'uko mobile money yanjye wagiye Njye kuyifungisha. Ndayifunguza ntacyo, ndagaruka umpe no Ifunguze rero twiyunge, ibyo kumbwira ngo ngwino ngo chérie. Ndagaruka. Ntabyo mbikunda. Ndagaruka nimba uzi ko urama igituba neza, nuze yawe nyifunguze mobile money. Uri ikigoryi nk'inda yawe. Ndayifunguza rwose. Ziba uba wakinyorowe. Wa mutubu wese, uravuga iki? Wineza satani, nakubwiye ngo wineza satani zo muri iki gitondo, mbabarira. Ako Hano ntazagira ikintu nongera guhuriramo nawe. Ako umva se, umva, allo, allo. Ibyo ubumbura. Ariko.